Niba uzi ko ukunda porridge ukaba uri umukunzi wa porridge, uretse gusikororinga mbanze nkwereke bimwe uburyo ushaka kwitegurira igikoma kiryoshye wifashishije n'ingano n'isukari. Izi ni ingano, iyi ni ifu bita tobwa yo mu bigori ndetse na soya. Iyi ni isafuriya ngiye gutekaho. Then iyi ni isukari. Iyi ni isukari nayishyize muri kano gacupa kugira ngo itajya yangirika. Noneho ni ukuvuga ngo ngiye gutegura porridge. Aya ni amazi ndi bwaze kwifashisha, ni amazi asanzwe, nuko aya mazi nyine twe tuyagura bayapakinzemo hano muri utu dushashi. So izi ni ingano nshyize mu isafuriya rero ngiye guteguramo porridge. Nabanjemo zino ngano, nta mazi ndashyiramo. Noneho ngiye gufata kano gashashi kamwe nshyire mu ngano mvange kugira ngo mbanze mvange, kugira ngo banze byivange. Noneho nibimara kwivanga, hano nimara gushyiramo ino tobwa. Ino fu ni nziza cyane, ushobora no kuyikoresha yonyine, ariko biba byiza njye numvise bindyohera cyane iyo mvanze n'izi ngano ndetse nkashyiramo na bureba. Ndaza kubereka na bureba uburyo tuyishyiramo, nubwo ntabanje kwibereka mbere, ariko na bureba nayo irahari tuyifashisha tuyishyiramo. Noneho hano ndashyiramo n'isukari. Kugira ngo mbashe kugira ngo byose mbivanganye mbitekane bishye neza. Bijye biba byiza ushyiremo isukari ubitekane. Hano rero nashyizemo amazi ndi kubivanga, biri ku ziko, urabona ko nashyize kuri stove. Dore ya bureba rero, ino bureba hano niho ngomba kuyishyiramo kugira ngo noneho nayo bishyane neza. Urabona ko igikoma cyacu kitazajya gutogota. Ngiye gufata ino bureba nindangiza nyishyiremo. Gusa abakunzi badukurikiye, ntiwibagirwe kumfolowinga, ntiwibagirwe kujya kuri YouTube channel yanjye Rise Up TV 250 kuri YouTube ngo ubashe kunkurikira. Ngiye gushyiraho ibiganiro byinshi cyane bijyanye no guteka. Iki gikoma ni cyiza ku muntu rwose ewana. Ndi hano urabona ko igikoma cyacu cyatangiye gutogota, ariko kirafashe. Binsabye ko ngomba kongeramo amazi kugira ngo ntihongere n'ingano yacyo, kugira ngo tubashe kunywaho. Iki gikoma kiraba kiryoshye we. Noneho ku muntu wifuza kubyibuha, umuntu wifuza rwose kuba ameze neza, ndakubwiye ngo iki gikoma ujye ugitegura buri munsi ukinywe. Uzanshimira. So ushobora no kuba udafite ingano rero, ushobora kuba udafite n'ingano, ariko ukaba wabona ibindi bintu wifashisha mu gutegura igikoma cyawe. Ni ukuvuga ngo iyi bureba isimbura amata. Ikintu kimwe wari uzi icyo utari uzi icyo, bureba isimbura amata, ijya mu mwanya w'amata. Hano nakomeje kuba nashyizemo amata, ariko kuko mfite bureba, kandi bureba ari nziza, iranaryoha buriya. Ndakubwira ko wenda bureba ari nziza cyane. Ku muntu uyikunda ashobora gukoresha bureba atagombye kujya. Urabona ko nkoresheje bureba nkeya, kandi ngiye gutegura igikoma cyacu kiryohe. Hano rero igikoma cyacu kiri kubira, kimeze neza. Turitegura mu kanya ko tugomba kujya kukinywa kiryoshye cyane. Ni ukuvuga ngo igikoma cyacu hano kirahiye, tugiye kugishyira mu gikombe. Urabibona ko igikoma cyacu kimeze neza. Hano rero igikoma cyacu kiba cyahiye, twagiteguye kimeze neza. Uko gisa mu gikombe kirasa neza cyane, igikoma kiryoha. Rero hano ntugende udakoze follow